Mbazaniye urugo rero mubona rukora kuri uyu muhanda. Urugo tuje kureba ni uru nguru. Iyi nzu niyo tuje kureba. Murabona ko ikora ku muhanda. Umuhanda nguyu. Reka rero turwinjiremo tururebe. Amazu nyirizina ni aya ngaya. Hagati y'urugo n'imbuga murabona ko harimo nka metero nk'enye. Reka rero turebe uburyo urugo ruteye, murabona ko amashanyarazi arahari, amazi ngaya ni ku muhanda itira aha ngaha. Reka twinjire mu gikari cyarwo. Wowe ufite gahunda, telefone yacu ni 0782403395. Uru ni urugo hagati y'urubibi n'inzu. Tuje mu gikari cyayo. Urabona ko harimo akazu, aka kitwa toilette, na kariya kakitwa ikikoni. Wowe rero ufite gahunda, inzu yayo mu gikari ngiyi. Ufite miliyoni 8 nayikwihera. Ngiyi rero inzu. Nanone reba mu gikari hayo. Umanuka gutya kuri iyi miyenzi, kugera kuri iriya miyenzi mureba, iyi miyenzi mureba n'iyi poto irimo, bwose ni ubutaka bw'iyi nzu. Aka gatuwarete nakubwiraga rero ngaka. Wowe ufite gahunda, amashanyarazi wayabonye. Telefone yacu ni iyo ngiyo, 82403395.